Kicaro cya Skol mu Nzove hamaze kubera amatora y'umuryango Rayon Sport aho twagira yesterday wabaye vice president ku ngoma ya Sadate mu 2019 ariko akaza kweguranywa amezi atatu akaba kandi yarabaye mu muri komite y'inzibacyo muri 2020 ubwo yari imaze gushyirwaho na RGB niwe utoreye kuyobora umuryango Rayon Sport mu myaka 4 iri imbere aho azayungirijwe na Mwirwa Prosper ndetse na Ngoga Roger mu gihe umubitsi yabaye Rukundo Patrick niyo komite nyobozi ya Rayon Sport ariko Rayon Sport izabayoboye mu buryo butatu cyangwa se n'inzego eshatu hejuru iyo komite nyobozi hari cyangwa se ku ruhande rwa komite nyobozi hari urwego rw'ikirenga ruzaba rukuriwe na Muvunyi Paul wungirijwe na Dr. Emile Rwagacondo akaza kandi na Murenzi Abdara uzaba ari umunyamabanga ndetse n'abandi bazafatwa nk'abajyanama ni ukuvuga ngo abahoze abigeze kuba abayobozi ba Rayon Sport uhereye kuri Uwayezu Jean Fidèle usoje manda iheruka yatasoje kuko yeguye habura iminsi 39 mu myaka 4 irangire ndetse n'abandi batandukanye bose babaye mu buyobozi wa ambasaderi munyabagisha n'abandi bose batandukanye ni mu gihe kandi hazaba hari urwego rushinzwe ishoramari muri Rayon Sport rwo ruzakirwaho nyuma hamaze kunozwa ibirimo umushinga wayo wa Rayon Sport Limited wamuriswe mu nteko rusange yabaye kuri wa gatandatu inama y'inteko rusange bitewe n'abanyamuryango batandukanye ndetse n'abahoze muri iyi kipe ya Rayon Sport bamaze kuyigarukamo hano ndi kumwe n'umwe mu banyamakuru muzi mukurikira ni Jean Giraud w'Imana akorera Kigali Today na Kechi Radio Jit nakwakira nakoze cyane tone nakubaza ngo amatora ya Rayon Sport ibivuyemo biragutunguye cyangwa se nda ukurikije ibyavugwaga nta gitunguranye ukurikije ibyavugwaga nta gitunguranye byabaye nkaho mu minsi ya mbere bisa nk'ibibubwiro biri gukorerwa mu muryango imbere ariko nko mu minsi nk'itatu cyangwa muri iki cyumweru mu minsi itatine ishize ibyavuzwe nibyo bitashye ko mu bavugaga wenda uhabwa ngo ifiga cyangwa se umuntu ukomeye muri bo ni Paul Muvunyi ariko mbere yaho nawe yagiye bigaragaza ko ku myaka afite kugiye ku mupira ugezweho muri iyi minsi ntabwo ari tayari kuba yafata yaba perezida bamushyira muri izo nzego warumaze kuvuga mu kanya ikindi nuko ku munsi wezo kuva nko kwa kane n'ejo kwa gatanu mu byavuzwe yaba vice perezida yaba perezida w'ikipe ya Sport nta gitunguranyo yaba kuri Tade yaba kuri Muhirwa nta gitunguranye umuntu yakwibaza noneho ngo Tadeyo tumaze kubigarukaho ntabwo ari ubwa mbere aje mu buyobozi bwa Rayon Sport yabaye vice perezida muri 2019 yabaye muri komite y'inzibacyo ubwo yarinyujije Murenzi Abdara muri 2020 yiteguye iki muri Rayon Sport noneho navuga ngo uyu munsi aheadings uyu munsi ikintu umuntu yavuga wenda yabihera mu buryo byakozwemo Tade wari ubigarutseho yabaye muri komite y'inzibacyuho aba vice perezida 2019 kimwe mu bintu byagendeweho mu nzego zafashaga Rayon Sport gusubira ku murongo harimo kuvuga ngo ese uyu nguyu ari ku mpande zombi yashobora guhuza abari icyo ni kimwe nacyo kintu gikomeye cyari gikenewe muri Rayon Sport yaba kuri vice perezida we yaba na perezida ikindi wenda cyo kwitegwaho afite amaboko ni kimwe mu byo mu myaka ine yari ishize Jean Fidèle yabuze ni amaboko afite ubumwe bw'abareyo afite abareyo ngo nibona wenda nawe ureba urabibona ko bishimye cyane afite abareyo ni kimwe iyo amazina akomeye yose yaba Murenzi Abdara watwaye igikombe cya 2013 ari umuyobozi w'akarere ka Nyanza ari perezida w'ikipe ya Rayon Sport yaba Muvunyi wageze muri kimwe cya kane cya Confederation Cup yaba n'abandi ya mazina twumvaga uvuga abantu bakumva reyo abanyarwanda bakumva reyo abakunzi bayo bakumva reyo ya yandi bavuga ngo babujijwe yandi bavuga ngo yagiye ku ruhande ni kimwe mu byo afite icyo kwitega rero ni sitade gusa urakigeraho nabo bose barakigeraho n'abareyo barakigeraho ariko noneho yakwitegaho byinshi kubera ko afite abo bantu bose kandi nta muntu n'umwe uri ku ruhande nta bintu byanyuwe na by'ishyamba byo kuvuga ngo hari abato byumva kimwe hari ababyumva gutya ubu bose buri wese ni umujyanama utari mu buyobozi ni umujyanama utari mu buyobozi ari muri mu rwego rw'ikirenga utari mu buyobozi ari hafi y'ubuyobozi navuga ko hagarutsemo babareyo Tade ntabwo bizamugora ikindi cyakwitegwa cyose ku ikipe ikomeye aragifite afite amaboko we nabo bari kumwe bahoze mu buyobozi bwa Rayon Sport bari bamaze iminsi baje bayifashe mu kintu itanateruka iyi kipe iranayitsinda ariko ntibigeze bakemura ikibazo cy'imishahara y'abakinnyi ibirarane baberewemo na ekipe uretse umushahara umwe byagizwemo uruhare na Rayon na Sport kugira ngo abakinnyi bahembwe ikindi nuko hari n'abakinnyi batahawe amafaranga baguzwe
ese noneho byaba ryo bari bategereje kugira ngo arebe ko byibuze ikipe bayigarura cyangwa se bayigarukamo kugira ngo babikemure cyangwa wenda ni ikibazo kiza kuba process kugira ngo bijyane n'imyenda komite ishize iheruka yasanze yasize igera hafi muri miliyoni 400 ku kijyanye n'imishahara na rekri na za rekritoma kimwe mu byo bavuze wenda na abangaba bari bari mu kitwa task force kwari ugufasha ikipe mu bintu byako cyane kuko urumva ntabwo bari abayobozi ntabwo bari mu ikipe ntabwo ibyo ngibyo bari kujya kubashyira ku mutwe reka mbivuge gutyo kuba barashyizeho prime ya buri munsi yo gutsinda wenda abakinnyi bakagira icyo babona kibafasha mu buzima bwa buri munsi ni kimwe n'abantu batarimo ari mu nzego z'ubuyobozi bw'ikipe navuga ko netape nicyo bari bashobora nicyo bari bagombaga gukora amategeko yabemereraga hanyuma ku kijyanye n'imishahara nabo bwa babigarutse bavuga ko ibyo bizarebwa nyuma habaze gutanga icyerekezo kishiramo cyangwa se cyagutse kikipe amaze kujya ubuyobozi cyangwa se bikabire ubuyobozi bwa rwihari bwa rwihowe na ngogaroshye icyo waruvuze kimyenda navuga ko ngira ngo urabizi ko hari inama yabaye yateguraga n'ubundi hazaza ha Rayon Sports yashyizwemo neza nzego aba yaba special team yaba ya groupe ya WhatsApp yari irimo abanga bahoze bayobora rero yitwa support team bahita bayita special supporting team niba nibeshye inzego zari zirimo urazizi harimo inzego nkuru z'igihugu hejuru rero kuri ministeri ya sport n'abandi bantu batandukanye ni ibintu bihari tudashobora gucuca ku Rwanda cyangwa kugisha yego n'izindi nzego zirenze na ministeri ya sport inzego bwite za leta ziri hejuru icyo gihe babemereye ko umwenda wa miliyoni 800 ugomba kwishyurwa ntabwo babwiye ngo uzishyurwa gute ari kugomba kwishyurwa uyoboye Rayon Sports ubwo ndavuga Tade niwe wamaze gufata iyo nkoni agomba babijeje ko uzayobora Rayon agomba gutangirana n'umwenda wa zero cyangwa se nta mwenda uhari navuga ko nibindi byose bizashyirwa ku murongo bafite amaboko bafite umuterankunga wenda wari wabaye nkaho agira ibyo ahagarika ariko bafite uko babanye na warutegereje ngo icyerekezo cy'ikipe kirehe ntabwo financial cyangwa se ku buryo bw'amafaranga kizaba ikibazo gikomeye kuri Rayon y'ubu ngubu tubonye aka kanya n'ubuyobozi bujya aka kanya bizahabwa umurongo nk'uko n'ubundi bye byatangiye guhabwa umurongo babifashijwemo n'abafashaga n'ubundi gutegura hazaza ndavuga n'ubuyobozi bw'igihugu muri rusange akanyamuneza ni kose ku bakunzi ba Rayon Sports bavuga ngo Rayon Sports yacu iragarutse nyuma y'imyaka ine ubwo akenshi barahita basubira kuri Rayon Sports ya 2019 yatwaye shampiyona ni nayo iheruka Rayon Sports yageze muri kimwe cya kane cya Confederation Cup muri 2018 biraza muri uyu mwaka umwe cyangwa se birasaba process y'imyaka hafi umwe ibiri itatu ine bijyanye na manda ya to ukurikije uko umwaka watangiye ngira ngo twakwemeranya wenda na nabwo byari ijana ku ijana ko abantu bemeye ko rekritoma zabaye nziza icyo ni kimwe ariko nureba imikino itandatu bakoze badatsindwa bakora clean sheet batinjiza igitego amanota 18 ku yandi nyamara baranganyije imikino ibiri ya mbere tukavuga ngo byacitse burya yo hanze y'ikibuga cyangwa yo mu mutwe umeze neza biba biruta biba bitanga icyizere ko no mu kibuga byashoboka ni umwuka mwiza uzasunika abakinnyi mu kibuga ni umwuka mwiza n'imbaraga zizava hanze zizasunika n'ubundi ikitwereza ihita n'urwego ruri tekinike bikaba byashoboka mu kibuga navuga ko igikombe cya shampiyona kirashoboka ukurikije uko bameze kandi n'umwuka noneho barimo birashoboka burya hanze y'ikibuga harafekta mu kibuga cyane hanyuma ikindi ibindi byazakemuka muri summit ahabwo icyo umuntu yategereza ni isoko noneho rekritoma zari zimaze iminsi zishuwa kuri Rayon Sports ubu ngubu noneho zijemo navuga ngo ba nyirabyo abo bagacinya rekritoma bakoze muri Rayon turazizi babakura muri mukeba ntabwo byahita biza uyu mwaka birashoboka bitanga icyizere kandi bitanze icyizere kubera n'ubundi wa mwuka wari umaze iminsi uje muri aba ngaba n'umwuka wenda noneho baje mu buyobozi navuga ko uyu mwaka igikombe kirashoboka ariko kubaka Rayon yahazaza y'igihe kirekire birafata n'ubundi ikindi gihe kitari uyu mwaka gusa nabwo ukurikije situation hari aka kanya ni igikombe gishoboka urakoze cyane rero Jile ku busesenguzi udukoreye ngibyo nk'uko mubyumvise ni Rayon Sports isoje amatora aho twagira yesterday ari ugiye kuyobora umuryango Rayon Sports mu myaka ine iri imbere ndetse tugarutse kuri byinshi bitandukanye agomba kwibandaho kugira ngo ekipe ya Rayon Sports yongere kuba ikipe y'ubukombe yitwara ibikombe nk'uko iheruka mu 2019 ndetse ishobora no kwitwara neza mu marushanwa nyafurika uko yabikoze mu 2018 mwakoze cyane kubana na igihe tuzakomeza ibiganiro byacu bitaha